Ntibazanye urufunguzo, ntibajyanye mu gakinjiro ngo bacurishe imfunguzo. Yo ubwayo gusa iravuga ngo ubwo Paulo na Sila baririmbye, ubwo baririmbye, ndanezerewe cyane. Umwihariko wawe Yesu, wabaye ukora ibitangaza, wapfuye arazuka, ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye magingo aya. Ndikumva igisirimba gikomeye, ndikumva igisirimba, ndikumva kinkirigita mu maguru. Kugarura isanduku y'Imana mu mutima wawe, tugarure Imana mu bugingo bwacu, tugarure Imana mu miryango yacu, tugarure Imana mu mitima yacu, tugarure Imana twongere tuyishake. Obededomu akabwira umudamu wa tese nguhe igishoro ujye gucuruza. Umudamu ati nta kibazo, ngo akamuha, ngo yamuha abakiriya bose bakaza kwa mama. Aho Imana yageze se bijya biyobekana. Bibiliya ivuga neza, niko Dawidi yanditse, aravuga ngo iminsi Imana ijya ituremera, Bwana asifiwe sana. Amen. Ngo iminsi Imana ijya iduha, ngiduha kugira ngo tuyishimiremo. Haleluya. Ngo niturangiza ngo tuyinezererwemo. Bwana asifiwe sana. Icya gatatu ngo tuyibyaze umusaruro. Uyu mugoroba ni umugoroba Imana yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Icya kabiri tunezererwemo, niturangiza tubyaze umusaruro. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ihimbazwe cyane. Dushima Imana yuko iduhaye uyu mugoroba nk'uko nari mbivuze. Dushima Imana yuko yakinguye amarembo muri Bethlehem. Bwana asifiwe. Nitwa Ndorimana Edi Noel, nsengera Bethlehem Kicukiro. Yesu ahimbazwe cyane. Twishimiye kubana namwe, twahagiriye umugisha, niyo mpamvu tugarutse. Bwana asifiwe. Ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Imana ibahe umugisha. Reka nsengeho gatoya, niturangiza twumve icyo Imana itubwira. Mana, mu izina rya Yesu Kristo wera w'i Nazareti, uri Imana ihambaye, uri Imana ihambaye, uri Imana ihambaye, uri Imana ituzi mu mazina. Muririmbyi aririmbye aravuga ngo umuntu niki kumwibuka, ngo cyangwa umwana w'umuntu kumugenderera, ngo washatse kumugira nk'Imana haburaho gato cyane. Bibiliya iravuga ngo mwambika kugirirwa neza nk'ikamba. Uri Imana y'igitangaza. Uyu mugoroba tuje imbere yawe Mana, uyu mugoroba tuje imbere yawe kugira ngo twongere twibukiranye gukomera kwawe n'imbaraga zawe, kuko Bibiliya iratubwira ngo abirengagije guterana bararimbutse. Ariko mu gihe gisa nk'iki niwe twishingikirijeho Mana. Mugaragu wawe yaravuze ngo mbese twakuvaho tukajya he handi, kandi ufite amagambo meza y'ubugingo, amagambo ahumuriza imitima yacu. Duciye bugufi ushyirwe hejuru cyane, ntabwo ari twebwe, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tuguhaye ikaze muri uyu mwanya, utegeke nk'Imana, uvuge nk'Imana, ukore nk'Imana. Ntaba ari umwana w'umuntu uwo ari we wese, ahubwo kuko ubasha kureba mu mitima yacu ukabona ibyatugira umumaro. Nka Dawidi yaravuze ngo Mana warandondoye uramenya, ngo uzi imyicarire yanjye n'imihagurukire yanjye, ngo umenyera kuri ibyo nibwira, ngo kuko ijambo ritaragera ku rurimi rwawe ngo uba warangije kurimenya. Aravuga ngo ngo si imbere n'inyuma, ushyizeho ikiganza cyawe. Uyu mugoroba reka tubone kugira neza kwawe, ubwo ugenderera abandi natwe ntudusige. Ibitugoye n'ibituremereye niwe ubizi Mwami, ariko waravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe ngo nimuze musange ndabaruhura. Ushimwe kuko mva gusenga, ushimwe kuko uri Imana izi byose, mu izina rya Yesu. Amen. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Tuzamure Imana icyubahiro yemwe. Haleluya. Umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza, wapfuye arazuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye magingo aya, aho uri ni wowe umvugira, kubera urukundo unkunda Mwami we, kugira ngo ntazarimbuka. Mukunzi wanjye nzi kunyumva, akira ishimwe ngushimiye, mukunzi wanjye nzi kunyumva, akira ishimwe ngushimiye, mukunzi wanjye nzi kunyumva, akira ishimwe ngushimiye, mukunzi we, mukunzi wanjye nzi kunyumva. Haleluya. Akira ishimwe ngushimiye. Imana icyubahiro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Cyakora mwamumbaye kure, iyo mba hafi mba nguhobeye, nkaguha imisa itabarika, ariko ntacyo uzagaruka, aho uri ni wowe umvugira, kubera urukundo unkunda Mwami we, kugira ngo ntazarimbuka. Cyakora mwamumbaye kure, iyo mba hafi mba nguhobeye, nkaguha imisa itabarika, ariko ntacyo uzagaruka, aho uri ni wowe umvugira, kubera urukundo unkunda Mwami, kugira ngo mukunzi habwe icyubahiro. Akira mukunzi we, mukunzi we, Imana ishimwe. Akira Imana icyubahiro. Haleluya. Mu materaniro, Bwana asifiwe sana. Ujye witonda. Bwana asifiwe. Ni witonda wumva icyo Imana ivuga, kuko Imana nta wicira inzira ngo yasubiriza mu ijambo. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo inzira z'Imana zirenga ibihumbi. Ikibazo wazanye muri uyu mugoroba Imana yagikemurira mu ndirimbo. Haleluya. Ariko abantu niba ari ukubera kumenyera Imana, tuzi nyine ngo ibyifuzo bijya bisubizwa ngaruko twasenze, barababeshye. Bwana asifiwe sana. Paulo na Sila bari mu nzu y'imbohe, ntibigeze basenga, ntibigeze babwiriza, ntibigeze bahanura, bo gusa ngo bararirimbye. Ngo bamare kuririmba, Bibiliya iravuga ngo izindi mbohe zirabumva. Haleluya. Izindi mbohe zirabumva. Abo bari bafunganye bamenya amakuru, baravuga ngo muri Betelehemu baririmbye. Ngo bamaze kumenya ayo makuru, Bibiliya iravuga ngo iminyururu yari baboshye ubwayo iribwiriza. Naratanga imbaraga z'Imana zirakomeye. Iminyururu, utekereze iminyururu. Ntibazanye urufunguzo, ntibajyanye mu gakinjiro ngo bacurishe ifunguzo, yo ubwayo gusa iravuga ngo ubwo Paulo na Sila baririmbye. Ubwo baririmbye. Ndanezerewe cyane. Bwana Havamo izindi mbaraga zikomeye. Imana ibahe umugisha. Bwana asifiwe sana. Mureke kurangara tugaruke. Mwari mutashye. Bwana asifiwe sana. Sinzi aho mwari mugiye, ariko nimugaruke mu izina rya Yesu. Haleluya. Uyu mugoroba haraba ibintu bikomeye. Haraba ibintu bikomeye kabisa. Turi kumva ikirere cyafungutse. Bwana asifiwe. Pasiteri ku cyumweru yarabwirije, amaze kubwiriza arahanura. Bwana asifiwe. Ngo amare guhanura, numva neza ko umutima wanjye n'uwiwe bihuye. Bwana asifiwe sana. Numva ko amaraso neza ahuye. None ubuhanuzi burasohoye. Ntiyamanure ngo ngiye kuzajya mbwiriza. Imana niyo ya mbere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niyo ya mbere ku isi. None icyo shima Imana, icyumweru gikurikiye njya kubwiriza hano. Ibyo bintu ntibimeze neza. Ndikumva igisirimba gikomeye. Ndikumva igisirimba. Ndikumva kingira igitabo maguru. Kuko twanezerewe. Bwana asifiwe. Ese wabaye nkucuranga nk'amasegonda abiri kugira ngo umutima ube nkuruhuka. Yo. Ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima. Ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima. Ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima. Ariko ibihe we ariko ibihe ariko ibihe ariko ibihe ariko ibihe we ariko ibihe we Hallelujah. Uyu musore. Imana imuhe umugisha. Bwana asifiwe. Ni Dawidi yajyaga arusha abandi, ngo yajyaga acuranga gusa ngo imyuka mibi. Yacuranga gutya gusa. Nasenze Imana ngo inyigishe gucuranga, iraceceka, ndareka, ndavuga ngo si ibyanjye, ariko nibyo yampaye ntibyoroshye. Bwana asifiwe sana. Nari kumenya gucuranga, nkaririmba, nkabwiriza, kereka iyo nza gushinga urusengero nibwo byari gucamo. Bwana asifiwe. Reka twinjire mu ijambo umwanya mutoya. Uyu mugoroba uraremereye, Imana igiye gukora ibintu bikomeye. Samweli wa kabiri ibice 6 umurongo wa 3. Samweli wa kabiri ibice 6 umurongo wa 3. Bibiliya iravuze ngo Dawidi ahagurukana n'abo bantu bose bari kumwe nawe, bava Ibaruya, bava Bariyuda, bajya kwenda isanduku y'Imana yitirirwa rya zina, ari ryo zina ry'Uwiteka Nyiringabo wicara ku bakerubi. Bitangaza birabaye. Samweli wa kabiri ibice 6 umurongo wa 3. Ibice 6 umurongo wa 3. Samweli wa kabiri. Reka dusubiremo. Bukeye bakura isanduku y'Imana kwa Aminadabu kuri 3. Aho nayisomye ni kuri 2, ndashaka kuri 3. Nuko bakura isanduku y'Imana kwa Aminadabu ku musozi, bayitereka ku igare rishya, maze Uza na Ahiyo bene Aminadabu bacunga iryo gare rishya. Amen. Tugere ku 6. Harabuze ngo bageze mu mbuga ihurirwamo ya Nakori, Uza arambura ukuboko kuramira isanduku y'Imana, kuko inka zari zitsikiye. Aho Bwana asifiwe. Tugende kuri 11. Imara mu nzu ya Obededomu w'umunyagati amezi 3, kandi Uwiteka aha umugisha Obededomu n'abo mu rugo rwe bose. 12 haravuze ngo bukeye babwira umwami Dawidi bati Uwiteka yahaye umugisha Obededomu n'urugo rwe n'ibyo afite byose kubw'isanduku y'Imana. Dawidi aherako arahaguruka ajya gukura isanduku y'Imana kwa Obededomu, ayicyura mu rurembo rwa Dawidi yishima. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. N'aya magambo tugiye kuvugaho umwanya muto cyane. Bwana asifiwe sana. Kugarura isanduku y'Imana mu mutima wawe, tugarure Imana mu bugingo bwacu, tugarure Imana mu miryango yacu, tugarure Imana mu mitima yacu, tugarure Imana twongere tuyishake. Bwana asifiwe sana. Bibiliya yavuze ngo umunsi umwe usomye iki gice hejuru, aravuga ngo isanduku y'Imana Dawidi yarayijyanye, ayijyana ku mugabo witwa Aminadabu. Ayigejeje kwa Aminadabu, Aminadabu ngo aragenda ayishyira ku gasozi, ayishyira ku musozi, ikazajya inyagirwa ikicwa n'izuba. Bwana asifiwe sana. Imaze kuba aho hantu kwa Aminadabu, imaze kwicwa n'izuba, imaze kwicwa n'imvura, imvura ikaze iyinyagira buri munsi uko bwije n'uko bukeye, isanduku y'Imana ikanyagirwa. Bwana asifiwe. Umunsi umwe ngo Dawidi ahagurukana n'abantu benshi. Bibiliya yavuze ngo ni inzovu 3. Barahaguruka baravuga ngo iriya sanduku y'Imana yirwa inyagirwa hara ku musozi, reka tuyicyure igire ubuturo, iture ibone ahantu heza ho gutura. Bwana asifiwe sana. Iyi sanduku y'Imana yari irimo amategeko y'Imana, niyo yari irimo ibisate by'amategeko y'Imana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bibiliya yavuze ngo Ahura n'aba bagabo ngo baragenda bajya kwa Minadabu, bajya kuyizana, ngo bayishakira amagare bayishyiraho, barayizana. Ngo bagere mu nzira, Bibiliya iravuga ngo umugabo witwa Uza ngo ashaka kuramira isanduku y'Imana. Bwana asifiwe sana. Muze gusoma iki gice cyose, ndi kwihuta kubera amasaha. Ngo amaze kuyiramira, ngo uburakari bw'Imana bufatirana uwo Uza. Ngo Bibiliya iravuga ngo Imana imutsinda aho ngaho kuko yari ashatse kurwanirira Imana. Bwana asifiwe sana. Ngo Dawidi amaze kubibona, amaze kubona uburakari Imana ifite, aravuga ngo iyi sanduku y'Imana sinshobora kuyicura mu muryango wanjye, kubera ko uburakari ifite, imbaraga ifite, nayigeza mu rugo yamarira abana, ikamara n'umudamu, ikamara abantu bose. Bwana asifiwe sana. Aravuga ngo hari akagabo, ariko Imana ni nziza, aravuga ngo hari akagabo kitwa Obededomu. Haleluya! Ako kagabo n'ubundi karapfa, ningende nishaka ikici. Bwana asifiwe. Ni akantu kariyo gusa mu giturage no ku murenge ntibakazi, icyakoze akaba mu cyiciro cya nyuma cy'ubudehe. Ni akantu kadafatika, ni akantu kari aho gusa. Bwana asifiwe. None bitewe n'uburakari iyi Imana ifite, aho kugira ngo ijye kunyicira umuryango, reka nyijyane ku Obededomu. Bwana asifiwe sana. Hari umuririmbyi wo muri ADEPR yaririmbye aravuga, baratwitiranya kuko dusangira ibishyimbo, bakatwitiranya kuko dusangiye ibyago, bakabigira kenshi baturusha n'ubutunzi, bakagenda mu modoka wowe utagira n'igare, imbwa ze zigahaga wowe imbabura imanitse, ariko hora ibyacu zaho bicira. Hari igihe kimwe bizasobanuka byose, abana b'Imana tugahagarara twemye. Imana icyubahiro. Haleluya! Obededomu wari warataramiye Imana, wari waracumbikiye Imana, wari waragize ikibanza cy'Imana, bakamwitiranya bakavuga ngo kariya kagabo karapfuye, kari mu cyiciro cya nyuma, isanduku y'Imana nigende nishaka ikice, n'ubundi ntikariho. Ikice nta kibazo, tuzagenda dukurikire icyo, hari ikibazo. Barasifiwe. Bakakubona uze mu masengesho bakavuga kariya ko igihe cyose niba ufite umwuka se jya ubihorera uze wisengere. Bwana asifiwe. Cyo nkundira Imana, ngo iby'Imana birya barambije. Barambije ngo abarambiwe batashye. Ngo isanduku y'Imana ngigera ku Obededomu. Ka Obededomu ngiye ngo kari nko mu gikari katazi amakuru. Aho hantu nahatekereje ndahatinda. Bwana asifiwe sana. Uteke Dawidi yari umwami. Bwana asifiwe. Dawidi yari umwami. Kandi Imana igiye kugukora igitangaza ntiza yonyine, ibanza kugukarangira ku musozi, abantu bose bakabanza bakakubona, abavuga bakavuga, abandika amazina bakayandika, bakayakwita, bakavuga ngo niko yabaye. Bwana asifiwe. Wagira aho unyura bakavuga ngo nguriya ngo ararenze, bakakubatiza. Imana ikabanza ikabegeranya. Bwana asifiwe sana. Obededomu agiye gutabarwa, Imana ibanza yogeranya abantu bose. Musome iki gice. Dawidi yahagurukanye n'abantu ingabo inzovu eshatu. Ndatekereza ndavuga ngo ese Obededomu abonye Dawidi umwami, nta muperezida ujya ugenda wenyine, sindabibona. Ngo perezida aje gusura Kimironko ngaje wenyine, ntibiba. Hagomba kubaho impinduka mu bintu byose. Kandi umudugudu ari bwinjiremo batangira kuwusaka nyuma y'ibyumweru birazaza. Ibitangaza biragwira. Haleluya! Obededomu, utekereze muri ubwo buzima, muri izo situation, umuntu uri mu cyiciro cya nyuma akajya kumva perezida araje, nabaye nk'ubitekereza. Utekereze nawe muri ka kazi ubayemo, umunsi umwe ukajya Nyabugogo. Bwana asifiwe. Wava mu kazi ugahitira nko muri dushe. Bwana asifiwe sana. Naho Imana ashatse kugura surprise. Haleluya! Ukajya nko muri dushe ukabona nka, reka twe kuvuga perezida, meya w'akarere, nawe ntiyoroshye. Aroroshye se? Yari yagera iwawe aho ukabona ukumva imodoka izaboga ntizijya zivuga, ni muri silence. Meya barasifiwe, biraza bagakomanga kuri salo, akana kagakingura, ntikazi meya, ntikazi na visi meya, ko kazi abo mu mudugudu n'abamutwara sibo bariya n'abishyuza umutekano ni rondo. Niba ko kana kazi kitangaza birakwira. Bwana asifiwe sana. Akana kagakingura, atese abo mu rugo bariya, ubu ni meya. Ati papa yaragiye muri dushe, mubwire ko mushaka. Utekereze uvuye muri dushe n'agasume winyabije hariya, wambaye agapantaro, uraje ngo winjire ugasanga ni meya. Nta cyaha wakoze. Bwana asifiwe. Nta muturage woneshereje, nta gitoki cy'abandi waciye ngo dasuzije kugufata. Gusa presence ya meya muri sari wawe ukabona araje. Bite? Umeze neza? Nta kibazo ufite? Ubwenge buratekereza neza. Bwana asifiwe. Obededomu ngo ajye kubona yumva surprise. Umwami Dawidi n'ingabo inzovu eshatu, ayiwe ko bifite uburemere. Ngakana karagiye karamwita papa, tubonye abashyitsi. Agasaza se ko mu cyaro katazi amakuru ngo karaje, ngo kagere mu nzu. We ntiyabona abashyitsi, we ntiyabonye abashyitsi, we yabonye Imana. Aravuga ngo se gute umwami, gute njyewe umwami aza muri aka kazu, nanyure kwa meya, nanyure mu mukuru w'umurenge, nanyure kwa gitifu, agahitamo kuza. Haleluya! Ngo aravuga ngo Imana yadusuye. Bwana asifiwe sana. Aravuga ngo Imana yadusuye. Ngo arangize ngo aricara, ngo yicare, ngo abona umwami Dawidi, ngo abaze amakuru, abona ibifaru hanze, ngo arebe mu idirishya, abona ibihumbi by'abantu byagose. Bwana asifiwe. Ngo yumve umutima urasimutse, ngo aranezerwa, ngo amare kunezerwa abwira umudamu ati tera karirimbo. Bwana asifiwe sana. Ngo bamare kumenya ayo makuru, ahamagaza abana be bose bati nimuzi igihe twasonzeye, igihe twaburaye cyose, igihe twababaye, ubutayu twabayemo, inzara yaturi, uyu mugoroba Imana iratwibutse. Haleluya! Uyu mugoroba ni uwawe, Imana ikwibuke. Haleluya! Igihe umaze mu butayu kirahagije, uyu mugoroba Imana ikwibuke. Haleluya! Haleluya! Obededomu ngo arangiza abwira umudamu ati yewe Imana yadusuye. Mama pasiteri, muraho, umeze neza? Imana ihimbaza. Aravuga ngo Imana yadusuye. Obededomu aravuga ati tugire gute? Umudamu atubaho ririmba. Ati hari indirimbo ufite? Ati ndayifite. Sa nkuririmba. Imana ishyuhire. Haleluya! Cyakora mwamumbaye kure, iyo mba hafi mbaguhobeye, aho aguha imisaya itabarika, ariko ntacyo uzagaruka. Ngo abwira umukobwa ati nawe hari indirimbo ko Imana idusuye, hari uko wumva umeze mu mutima. Umukobwa ati nanjye ndaririmba. Imana yagusuye se wabura ijambo? Imana ibasure mu izina rya Yesu muri umugoroba. Imana ibasure. Imana ibiyereke bundi bushya. Haleluya! Haleluya! Igitaramo kiraba ko Obededomu muri iryo joro nta kuryama, imbabura ngire ngo bahise bayisukamo nk'amazi bitaza kubarogoya. Nta kurya, igitaramo kirabaye. Bwana asifiwe sana. Kane ku musozo. Ngo Dawidi ngo nyuma y'amezi 3. Bwana asifiwe sana. Bibiliya iravuze ngo Uwiteka, nimuvuge ngo Uwiteka aha umugisha. Obededo n'abo mu rugo rwe bose. Bwana asifiwe. Abana be bari barize babura akazi kubera ntawe bavugira, bakavuga ngo nikagifite. Abakobwa bo mu cyaro se batazi no kwisiga, batazi na twa dukweto tumeze gutya, batazi no gusokoza ngo bimere gutya, uyu wamushyira muri biro akamenya agosha droite bikareka. Akimana iyo hageze Bibiliya iravuga ngo Uwiteka Imana ngiha umugisha ngo Obededo ngo nabo mu rugo rwe bose. Hey! Abantu bari barabuze akazi ko Obededo mu mezi 3 gusa, ngo bakandika jeronere, ngo bayandika, ngo bakavuga ngo ni wowe, ngo abakobwa be bose barashaka, ngo amatungo ye yose aroroka, ariko umugisha w'Imana. Haleluya! Obededo akabwira umudamu wa Tese ngo uhe igishoro ujye gucuruza. Umudamu ati nta kibazo, ngo akamuha, ngo yamuha abakiriya bose bakaza kwa mama. Aho Imana yageze se bijya biyobekana. Haleluya! Ngo ubuzima bwa Obededo urahinduka. Ngo nyuma y'amezi 3 ngo baza kugenda babwira Dawidi bati none wa musaza wajyanye isanduku y'Imana akayicumbikira akayifata neza, uza amakuru, ibintu byarahindutse, ibintu byarahindutse. Mu murenge basigaye bajya gukora umuhanda bakamugisha inama, aha hantu umuhanda wahanyura cyangwa ntiwahanyura. Obededo ati haratigita, are twimure. Ngo agira ijambo. Bwana asifiwe sana. Agira ijambo mu bantu aho Imana yageze. Bwana asifiwe. Ujye ugira ijambo. Ngo Dawidi amenye amakuru, ngo arirukanga, ngo ajya gucyura isanduku y'Imana ati nimuzanye, nayizanye nzigwira abamara, none itangiye gukora ibi bintu byose. Ku karere bari guhamagara ngo barashaka umukobwa we bamugire sekreteri, ngo ayikurayo, ngo ayikure mu buzima bwa Obededo, ngo Imana iramwibuka. Bwana asifiwe sana. Bene data, sinzi ubutayu umazemo iminsi, sinzi intambara umaze iminsi urwana nazo, ariko uyu mugoroba Imana ikwibuke. Uyu mugoroba Imana ikwibuke. Imana yibise Obededomu atagira singe na rugero, atagira umuvugira, atagira ijambo mu mudugudu. Imana ikwibuke. Haleluya! Imana ikwibuke. Imana yibukira izuba ujye uhangara ukaza kuba imbere yawe. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Bwana asifiwe sana. Nayishatse kubabwira ngo twongere tugire Imana icyizere. Haleluya! Nubwo ibibazo duhura nabyo ari byinshi, ariko Imana iracyakora. Ubutayu urimo Imana yabukuramo. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen.